burya arya niko baririmbye koko. Niba Imana ishaka kuba ahantu uzahaba byanze bikunze. Icyo navuga rero ni iki? Yego. Ibintu byaradogereye. Ubundi imikoreshereze ya rezo sosiyo. Aha ijambo ryatubwiye ngo uko mubonye uburyo. Niba Izayi nkubwiza ukuri. Niba hari uburyo Imana yatanze yashyizeho bwatuma ubasha kugarura abantu kuri Kristo, ubasha gutuma message yawe nziza ishobora kuzenguruka isi yose utiriwe wowe uvahuri, kuko nacyo bwacyo kiri mu bimenyetso Yesu yasize avuze ko mu minsi y'imperuka hazaduka abahanuzi benshi b'ibinyoma. Ariko nanone hari ibintu bikoreshwa ubwenge. Kugura imodoka bisaba guhaguruka ukajya mu kazi ugakorera amafaranga ukazagura imodoka. Icyo nemera cyo ni uko Imana ishobora guha umugisha ibyo ukora, ariko sinemera ko hari amasengesho menshi wasenga ngo uzajye kubona ubone ya modoka bakubwiye ngo cakira ihurudutse mu ijuru ikwikubise imbere ati umva mwana wanjye dore ya modoka nakubwiye. Wenda niba navuga ni ikibazo cy'imyumvire rimwe na rimwe, kuko niba ibaze ubose Imana ni injiji. Njyewe nzi umuntu reka mbasuhuze mbashimire inshuti tubana hano umunsi ku wundi aho muherereye ku isi hose. Nk'ibisanzwe ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe. Imana iguhe umugisha nawe utarayikora ntibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana n'amahitamo atari mabi. Reka nkwihanganishe niba uri mu buzima bugoye, ni umuco mwiza. Ushobora kuba urwaye urwaje, ibintu bitugose mu isi ni byinshi kandi birushaho no kwiyongera. Rero niba bitameze neza wihangane ukomere. Umunyarwanda n'abarundi twumva ururimi rumwe, baravuga ngo burakira bugacyana ayandi. Hanyuma ku bantu bizera ijambo ry'Imana ribivuga neza, riravuga ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro ariko bugacya mu gitondo impundu zikavuga. Usubira amaso inyuma urasanga Imana yaragirira neza abantu benshi batandukanye. Rero nawe wizere ko izabikorera kwihesha icyubahiro. Ijambo ryayo rivuga ko ari data wa twese mwiza uhoraho. Hanyuma abasilamu nabo barambwiye ngo njye mvuga ngo Allahu Akbar. Sinzi icyo akora icyo nsobanura, ariko Imana niyo nkuru. Hanyuma nk'uko mubibona n'ubundi imbere za screen zanyu turi kumwe n'umuvandimwe. Ngira ngo wenda tubanze tumwemerera twibwire hanyuma tujye twakomeza n'amahoro. Urakoze cyane Izayi, komera cyane nk'uko ikinyamakuru cyawe cyitwa ngo ni komera. Nawe komera. Ndakomeye. Urakoze cyane kuntumira kuri ekara za Komera TV, ndetse iki kiganiro ndizera ko kizatambuka no kuri Evangelize Le Monde TV. Rero njyewe nkaba nitwa Felix Harerimana, nige rero tugiye kubana muri iki kiganiro. Imana ibaha umugisha cyane. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha nawe, kandi ndizera ko abantu bari kuri Evangelize Le Monde bakomeye cyane rwose. Hanyuma abantu batamenye aho ubu turi ni hehe? Nyine urumva ko ndi kuvuga ikinyarwanda, ndi umunyarwanda, ariko nk'uko Imana yahaye feva abanyarwanda kugira ngo tube twaba aho dushaka hose ku isi, kuko iyi si Imana yadushyize imbere. Rero
iyo Imana ibiguperimese cyangwa ibikwemereye. Yego. Nge rero ndi Felix nyine nkuko nari mbivuze, nkaba ubu ndi kubarizwa mu mujyi wa Strasbourg ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ubufaransa. Ku mugabane w'Iburayi mu gihugu cy'Ubufaransa. Yego. Byiza cyane kabisa. Uzi ko hari abantu bajya basengera kuza aho ngaho barasenze, n'ubu tuvuga hari abari mu butayu bari gusengera avuga ati Mana nzuri indege rya, ariko uzi ko abantu batajya basengera kujya mu ijuru nk'uko basengera kujya muri Amerika cyangwa i Burayi. Mbo urakoze, wenda rimwe na rimwe hari n'igihe dusenga Imana ikaduseka, kuko hari n'igihe tugira ibyifuzo bipfuye. Kubera ko ntabwo mbona ko ari icyifuzo gikomeye gusengera kuza i Burayi, ahubwo wasenga Imana ikaguha umugisha d'abord, kubera ko umugisha w'umuntu ku muntu ntabwo bahantu. Hari igihe waba ushaka wenda uvuga ngo ndashaka gusengera kujya i Burayi, kandi Imana hari ibyo ishaka kugukoresha ahubwo ku isi yose. Yaguhera umugisha mu Rwanda ahubwo ukaguperimeta kuba wajya wirwa uzenguruka amahanga uko wishakiye utiriwe usengera n'iyo visa. Yego. Rero ubwo wenda cyabe icyigisho kirekire, ariko nabyo kubisengera si bibi. Ariko hari n'igihe dusengera nyine ibintu bitari mu bushake bw'Imana, ahubwo Imana ikabona turi kudeviya intego. Cyokora Imana niyo ishobora guhitamo aho ishaka kuzaguhera umugisha, kuko abaririmbyi bo ku Muhima baravuze ngo niba Imana ishaka kuba ahantu uzahaba byanze bikunze. Burya niko baririmbye koko. Niba Imana ishaka kuba ahantu uzahaba byanze bikunze. Rero icyo gusengera si ugusengera kuza i Burayi, ahubwo nasenga njye umugisha w'Imana ukaba, feva y'Imana ikaba ku buzima bwanjye. Wenda ibyo abantu ntibahita babyumva, ariko ntabwo kuba i Burayi ntabwo mbona ko ari ibintu byakagombye kwempresiyona abantu ngo umuntu abi i Burayi, kuko ntacyo bivuze cyane mu bwami bw'Imana. Kuko hose ni mu isi Imana, waboneraho abandi baburira kandi waburiraho abandi babonera. Rero icy'ingenzi ni ukuba feva y'Imana iri ku buzima bwawe. Yego, impamvu mbivuze nari mvuze nti hari abantu basengera cyane kujya kuba muri Amerika, kujya i Burayi, kuruta uko bashobora gusengera ubugingo. Reka mbivuge gutya, kuyihe ntego gusa kujya i Burayi gusa, icyo gusa, ariko bidafite indi ntego ibiri inyuma, kujya kubaho neza. Nicyo rero sasa abantu bibeshya ko kuza i Burayi uje kubaho neza. Hari n'igihe uhora na surprise ahubwo ituma ushobora kuvuga ngo ubundi naziye iki utari nakisubiye inyuma, kubera ko nakubwiye ko umugisha w'umuntu uba ku muntu utaba ahantu. Hari abariho neza bari i Kigali cyangwa mu Rwanda, no kurenza abariho neza i Burayi. Abari i Burayi batekereza ko ariho abantu bariho neza. Bo sinzi niba ariyo ntego y'ikiganiro, ariko nge nari nkubwiye d'abord aho mperereye. Naho ibindi byo kuvuga ngo uyu muntu ari aha bariho neza, ibyo byo zabindisije twazadevelopa ikindi gihe. Kubera ko hari n'abandi bariho neza cyane, ndetse aho ngaho uri nawe kandi urabazi, nawe uriyize, si ubundi wowe uriho nabi. Urumva abantu batekereza kubaho neza, babitekereza mu buryo butandukanye. Ni ya mentalite nyine, n'ubukoroni bukiturimo, ko kumva kuba mu bihugu by'abazungu ko ariko kubaho neza, kandi nta n'isano bifitanye n'icyo bita kubaho neza. Buriya reka nta sano bifitanye. Kubaho neza ni irindi somo twaziga igihe kirekire cyane. Niba ubishaka uzambwire tuganire ku iyo ntego, gusa mbanze gusobanurire kubaho n'iki, iyo hiyongereyeho neza nabyo n'iki, noneho tumenye ngo ni gute umuntu yabaho neza. Ese ni uko waba uri i Burayi, cyangwa ni uko waba uri mu Rwanda, cyangwa ni uko waba uri, ni ukuba feva y'Imana iri ku buzima bwawe, uri umunyamugisha. Ntabwo wibuka inkuru ya Aburahamu na Loti se? Ko Loti yihitiyemo igihugu cyiza gifite imijyi myiza,
ikungahaye imeze neza ahantu haryoshye igihugu cyera kinepa Abrahama amusigira ku kanunga nduzi ko ari ku manga ariko kubera feva y'Imana ari kuri Abrahama avuga ati sasa rero kuva ngo utandukanyije n'uriya wakubuzaga umugisha wawe icara rero nje naguha umugisha sasa kandi ahangaha amahindure umusozi w'amasoko bitaga ko ari ku nanga cyangwa ku kanunga ngewe ngiye kuhahindura igihugu kinepa y'umugisha w'Imana uri ku buzima bwawe aho waba uri hose wabaho neza ntabwo iyo umugisha w'Imana ukuriho ntabwo bivana n'ahantu nta n'isano biba bifitanye kimwe n'uko ushobora kuza i Burayi aho abandi babonera umugisha wowe ukajya uraruharirira kandi ahaba abandi kandi wowe uri ahantu abandi bavuga ngo bariho neza Izayi reka tujye kuri sije iyo n'indi sije ugiye kuzana ibyo ni icyo ni icyigisho kirekire cyane oya reka tujye kuri sije yacu ngira ngo zimwe mu mpamvu zatumye nifuza ko tuganira cyane cyane ni ibi bihe turimo ni ibihe turimo bisanzwe nyine tubamo bya buri munsi isi igenda ikereya ibyayo umunsi ku wundi hanyuma mu minsi ishize hashize iminsi mike ya Donald Trump atowe nka perezida wa 47 ugiye kuyobora igihugu cya Amerika hanyuma ku bantu bamwe rero bagiye baba harimo n'abateoloji bize teoloji no ku rwego rwiza bagiye bamwe bemeza ko Trump ari we wemeje Yerusalemu nk'umurwa mukuru w'igihugu cya Isiraheli hanyuma ariko ntibyarangira ni ibintu birebire sinabivuga akanya ariko bavuga ko Donald Trump Imana ishobora kuba imugaruye kugira ngo donc abisoze abantu rero bagahita batekereza ko imperuka ishobora kuba igihe sinabyita imperuka ariko itorero rya Kristo ko rishobora kuba rigiye gutaha bakurikije nyine uko ibihe bigenda bihinduka cyo nashaka kukubaza mwebwe kwanza nkaho muri mu Bufaransa nyuma y'uko Donald Trump atowe nk'ibi nyine mubona kuri social media hano mwebwe aho ngaho byari bimeze gute koko n'abazungu babifata nk'ibintu nyine bikomeye nk'ibintu bishobora kuba bigiye kugira icyo bivuze ku itorero rya Kristo hari ikintu kimwe ntabisubizaho wenda ntanatinze icya mbere kimwe hari ibintu bishobora kuza bigamije uburyo bubiri rimwe na rimwe hari ibintu biza kugira ngo cyangwa se amakuru n'ibihuha n'ibindi kugira ngo birangaze abantu bibabuza iterambere ry'umwuka ndetse n'iterambere ryo mu buzima busanzwe kubera ko nabyo ni kimwe mu byo Satani ajya akoresha intwaro y'igihuha yego ikindi hari akantu keza uvuze mu bintu uvuze ngo hari abantu batekereza ko cyangwa bakeka ko cyangwa ngo Imana yaba ibikoreye donc urumva ibyo ubwabyo biri muri confusion kuko ntawe ubikonfirima ngo abihamye yego kubera ko Donald Trump icyo babiheraho nuko nyine igihe yari ayoboye n'ubundi Amerika ari we wabashije guhangara ibyo abandi ba perezida batinye byo kwemeza Yerusalemu nk'umurwa mukuru kuko ubundi ibibazo byose intambara ziri mu kariya karere ahanini zishingiye kuri uriya mujyi kandi ijambo ry'Imana ribigarukaho ko abahanuzi bavuze ko Yerusalemu izahinduka ibuye ridandabiranya amahanga kubera iyihe mpamvu nuko ari Yerusalemu ihuriweho n'amadini atatu kandi afite imyemerere itandukanye hari idini rya Kiyahudi hari yemera ko Yerusalemu ari wo murwa wera wabo hari idini ry'Abisilamu ryemera kuri ubu hari n'urusengero rwa kabiri ku isi rw'Abisilamu umusigiti hakaba noneho n'abakristo bavuga ko naho ariho amateka y'ubukristo ashingiye noneho ari Palestina ari Israeli n'ibindi bihugu na Jordania bose bahora bavuga ko
Yerusalemu yagakwiye kuba umurwa mukuru wabyo. Donald Trump rero niwe wahangaye nyine ko kwemeza ko ari umurwa mukuru wa Isiraheli ndetse ko n'ambasade zikwiriye kuhimukira. Ariko ntabwo ibyo bikwiriye kudushitura ngo bidukange ku buryo dutekereza ko Donald Trump ari we muntu uje gusohoza iby'iminsi y'imperuka. Gusa ashobora kuba igikoresho kimwe nuko n'Imana cyangwa se n'undi muntu utari we nawe yaba igikoresho. Hano rero en general niwe wenda najya no mu bya gospel cyane, ahubwo mvuze muri rusange hano ukuntu abafaransa cyangwa se abantu bo mu bihugu babona ibintu, ntabwo iyo myumvire yo kuvuga ngo hari n'ababivuga ngo abantu bahanga arango ni ikimenyetso cy'inyamaswa ngo niki, reka iyo myumvire hano bemera ko nyine Donald Trump yiyamamaje akiyamamazanya n'undi mugore. Donald Trump nyine akaba ari gutorwa ugira amajwi menshi, naho iby'Imana izamukoresha ibyo nyine biri mu ibanga ry'Imana. Cyokora kwanariza ntabwo abantu babura kwanariza, ariko icyo mpamya nuko ubuyobozi bwose bujyaho buba buri mu bushake bw'Imana. Ubu Imana yabonye ko nyine muri iki gihe ari we ugomba kuza guhagarara cyangwa kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Inshingano zacu rero nk'abakristo cyangwa nk'itorero n'izi yego ni ugusengera ubuyobozi d'abord kugira ngo Imana ibukoreshe. Ariko nanone mu minsi y'imperuka koko bizasohozwa n'abantu, ariko ibyo ntibikwiye kuturangaza, ahubwo twebwe icyo tukwiye gukora n'ubundi nubwo ataba Donald Trump, ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu byo birahari, biregereje. Turi mu iyo minsi y'imperuka yo tuyirimo, kuko turi mu bihe bya nyuma. Ukurikije ibimenyetso byose ijambo ry'Imana ritwereka, byose twamaze kubibona, n'ibyo tutarabona tuzabibona. Nge ndumva rero ari icyo nabivugaho. Ariko wenda ikindi ntabura kuvuga ni uko daboro nko mu gice cy'abantu bakurikiye b'abakristo cyangwa se mu gisata cya gospel, abantu nabwo ntibabura ahubwo kwishima ko ari Donald Trump wagarutse, kubera ko Donald Trump niwe muntu ubasha mu gihe cyo kwiyamamaza, ubasha kujya mu nzu y'Imana gusenga. Ndetse turabizi ko mbere y'uko atorwa hari n'urugaga rw'abapasiteri bamugose, arapfukama baramusengera, muramburaho ibiganza. Icyo ni ikintu gikomeye cyane mu isi y'umwuka, aho noneho kandi banatwereka ko uriya mugore wari uhagarariye ishyaka ry'abademokarate nawe hari ikigirwamana n'abantu bambaza izindi mana zitari Imana yacu, nabo bagiye mu kintu kimeze nk'akarasisi, bagaragaza ko nawe Imana ze niko navuga zishyigikiye ko yagaruka, nawe yaba umutegetsi, nako yaba umuyobozi wa Amerika, ko asanzwe ari umutegetsi. Donc ibyo ahubwo umuntu yavuga ko nyine Imana yashatse kugaragaza imbaraga zayo, niba koko ibintu biba byasengeye kandi bikaba manifeste kuriya, ni ukuvuga ngo Imana yashatse kugaragaza ububasha bwayo, kuko ubuyobozi bwose buva ku Mana. Naho uwasohoza ibya Isiraheli ibyo byo kuvuga ngo niwe ngo uzubakisha urusengero, ngo niwe nyine ngenda mbibona mu marezo sosiyo, Imana yakoresha n'undi utari Trump, akaba ari we ubisohoza cyane. Okay. Hanyuma wenda reka tunaganire gato ku kintu cyitwa abapasiteri. Iyo urebye hano ku mbuga nkoranyambaga hano mu Rwanda, hari igihe twibaza niba mu bindi bihugu naho ari uko bimeze. Kuko usanga, tuvuge n'urugero, usanga ngira ngo nawe ujye ubibona, ugasanga wenda hano ku mbuga nkoranyambaga ugasanga umuntu yitwa pasiteri, title ni pasiteri, hanyuma ibintu akora n'ibintu avuga ukabona binyuranye nyine no kuba ari pasiteri. Pasiteri twagombye kuba tuzi nka pasiteri uyoboye urusengero, ushumbye abantu intama z'Imana. Hanyuma ukabona n'abandi baraza, ukabona umuntu araje kuri kamera aratitiye ati
ntimukoreho ibimbwiye nijoro imbwiye ko nza kubivuga nijoro no ariko hari n'izindi system usanga baza bakoresha bavuga bati niyo nabizira ati ntacyo bitwaye mbizire hanyuma Feri aho ngaho wenda i Burayi uhamaze imyaka irenga 10 umaze kugenda mu bihugu bitandukanye aho ngaho i Burayi mu byukuri namwe mubona abo bantu nyine bari nkano bita abasesenguzi abandi nk'abo ba pastors twavuze donc ibintu nk'ibi mwebwe aho ngaho biba bimize biti ya urakoze cyane ndumva niba ushaka ko tuvuga ku bya rezo sosiyo natangiza nagusubirisha ijambo riri mu Befeso ibice 4 umurongo wa 29 hari ijambo rivuga ngo ijambo ryose riteye isoni tirigaturuke mu kanwa kanyu ahubwo uko mubonye uburyo iri jambo riyita ngo uburyo ndarindi burigarukeho mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi kugira ngo riheshe abaryumvishe umugisha reka mbisubiremo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke he mu kanwa kanyu ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi kandi kugira ngo riheshe abaryumvishe umugisha ndumva navuga ngo amen yego ya aha ubundi harasubiza icyo kibazo biratangaje ndetse biteye agahinda n'ipfunwe kubona umuntu ashobora gukora platform y'abantu bamukurikira ashobora kuba yitwa izina runaka bishop pasiteri profete n'andi mazina abantu baniyita ngewe mba mbona ko ari no kubyiyita kuko nta muntu wahamagawe nta muntu wahamagaye witwa umupasiteri wakagombye gutandukana n'ibi Pawulo yavuze ahugura Abefeso aho kuvuga ijambo ridateye isoni abantu basohora amagambo ateye isoni bikabikinyurana aho kugira ngo abantu bavuga ijambo ryize ryose ahubwo bavuga amagambo mabi yose aho kugira ngo abantu bavuge amagambo yo gukomeza abandi ahubwo bavuga amagambo yo kubakomeretsa aho kugira bavuga amagambo ahesha umugisha ahubwo bazana amagambo yo kubahesha umuvumo cyangwa se yo gutuma izina ryabo riba ikimenyetso kigirwaho impaka icyo navuga rero ni iki ibintu byaradogereye ubundi imikoreshereze ya rezo sosiyo aha ijambo ryatubwiye ngo uko mubonye uburyo niba Izayi nkubwiza ukuri niba hari uburyo Imana yatanze yashyizeho bwatuma ubasha kugarura abantu kuri Kristo ubasha gutuma message yawe nziza ishobora kuzenguruka isi yose utiriwe wowe uvahuri ubundi Imana Yesu yabwiye abigishwa ngo mujye mu mahanga yose ngo muhere Yerusalemu mugeze ngo ku mpera y'isi yarazi ko abantu batabona ubushobozi bose bwo gufata indege ngo bajye ku mpera y'isi kuvuga ubutumwa ariko ubu byaroroshye ubasha kubwiriza isi yose utiriwe utega indege uko rero message cyangwa ibintu byiza bishobora kwihuta niko nibi byihuta ndetse ibi byo biradomina birenga ibyiza no biteye agahinda biranatangaje kubona abantu nk'abo ngiye bafite ayo mazina aremereye nabo bashobora kwijandika muri ibi bintu bya rezo sosiyo kandi bakaza bitwa nyine ayo mazina umbwiye ngo ni ba pasiteri ngo ni bande mu by'ukuri biteye agahinda biteye isoni ndetse biteye n'impungenge twebwe turakurikira rezo sosiyo zo mu Rwanda ariko hari n'igihe wibaza iyo ureba bikagucanga kuko umuntu umwe twigeze tuganira nari ntangiye iyicano ya Evangeliser Le Monde arambwira ati rero ntakugira inama ati ibintu byanyu ndabona munabikora mu Kinyarwanda ariko mbona bitazavansa ntibizakura ati kubera ko abanyarwanda bakunda amatiku noneho cyokora narasetse rwose narasetse cyane naravuze ngo biratangaje ko umuntu nanijye kubanga umuntu uzi ubwenge ariko nyuma mbona nta nabwo ni hafi ya ntabwo kubera ko ntabwo nibaza nyine umuntu uzi ubwenge
aramutse abufite koko wenda tuvuze utyo yashinga ikintu agamije kujya agishyiraho ibintu by'ibinyoma, agamije kuzajya ashyiraho amatiku. Noneho ndavuga ngo icyo gihe naramubwiye ngo rero ngewe noneho ngiye kureba niba koko wowe uramutse wubatse ibintu byiza abantu bakakumenyera ko wowe ahantu abantu barebeye ibintu byiza ari iwawe, ko nabyo bitarebwa cyangwa utagera ku ntego koko, ku buryo wowe utandukana n'abo bantu b'abanyamategeko. Ikindi hari ijambo ryigeze ryaduka mu Rwanda rivuga ngo ni ugutwika, ngo aka ni agatwiko, sibyo? uzi ndaza kugisubiza cy'amarezo sosiyo y'ina. Uzi ingaruka zo gutwika cyangwa zo kuzana inkuru itwika, uzi neza ko uri gutwika, birangira nawe uhiriyemo. donke uratwika nawe bikagutwika utabizi, kandi wowe impamvu ari bibi bigutwika gahoro gahoro kuzageza igihe bikurangije. donke bimeze nka cya gihe Saduraka na Meshaki na Abedenego babataga mu muriro, noneho ababatwaye kubatamo na birimo iby'umuriro birabafata, ahubwo bari nabo bashya. Yego cyane, kuko inkuru y'itiku cyangwa y'ikinyoma cyangwa yo gutwika yego irangira vuba nk'amashara. Ariko ukuri cyangwa se inkuru nziza iri positive igamije kwigisha abantu, igamije guhindura abantu kuri Kristo, ishobora kuzatinda koko, ariko igihe cyose izafatira umurongo abantu bakazayoboka iyo nkuru, bakazamenya ngo nta handi haba ibintu byiza, kuko abantu bakeneye ibintu byiza. Nuko babura uko bagira bagapfa no kureba ibyo ngibyo by'ayo matiku. Ariko ubundi nkubwiza ukuri, niba hari uburyo Imana yatanze, reka dukoreshe ubu buryo tubwiriza abantu ubutumwa bwiza, duhindurira abantu kuri Kristo dukoresheje uburyo Imana yaduhaye. Warumbaje rero ati inaha bigenda ute? Se naho haba abatwitsi haba iki? Abasesenguzi hano uramutse ugeze kuri nivo witwa umusesenguzi, urumva ntabwo uba ukiri umuntu usanzwe afite, ubu ni umuntu n'abaminisitiri n'abaki bose n'abadogiteri n'abaki bicara katiteka twumva uriya muntu ugiye kudusesengurira ibi bintu. Aho ngaho abenshi impamvu binapfa biyitirira ibyo batari byo. Hano kugira ngo ugere ku iyo nivo witwa umusesenguzi, uba ufite experience ihagije mu icyo kintu usesengura, uba warabyize, uba ufite diplome iri ku rwego rwo hejuru cyane, kugira ngo kuko tuvuge niba ugiye gusesengura ibintu byo muri gospel, biratangaje ko umuntu byibuze udafite nivo ya dogitora yavuga ngo yigize umusesenguzi wo gusesengura Bibiliya cyangwa ibya gospel. Niba ugiye gusesengura muri domaine yo kubaka ingo cyangwa y'imiryango, biratangaje ko umuntu byibuze udafite nivo ya dogitora mu bya sociology yavuga ngo agiye gusesengura iby'imiryango, iby'imibanire. Hano ni akazi. Urumva rero Izayi, wenda navuga ko ahubwo mu Rwanda hari abanyempano benshi b'abasesenguzi, ariko abanyamwuga ni bake. Ko ntabwo wambwira ukuntu uri gusesengura uteranya aho kugira ngo usesengure wigisha. Ntabwo wambwira ukuntu uri gusesengura usebanya aho kugira ngo usesengure uhuza abantu. Ibyo ntabwo ari ubusesenguzi, ahubwo ni ubukizi, ni uburozi. Ushobora kuba umusesenguzi uri umurozi utabizi, kuko burya ururimi ni uburozi bubi cyane. Biratangaje rero ko umuntu yakwitwa umusesenguzi, ariko wamara kuva kuri platform wakoreyeho ubusesenguzi bikarangira ribu nawe utangiye kugusesengura.
kuko ubundi abasesenguzi beza bakagombye kuba abafatanyabikorwa ba leta, none byaragiye ahubwo abasesenguzi babaye abanzi ba leta kubera ko basesengura ibintu bituma abantu bagirana umwiryane. Iyo ni imikoreshereze mibi ya rezo sosiyo, ariko noneho bikaba biteye agahinda gakabije iyo bikozwe noneho n'abitiriwe izina ry'Imana. Niho hari ikibazo gikomeye cyane. Ndumva aricyo nabivuga. Hanyuma Feri, urambwiye uti tugarutse wenda kuri kariya kantu nakubajije bwa mbere, wambwiye ko mu by'ukuri ubona ko aho ngaho gutorwa kuriya mu perezida byabaye ibisanzwe, ubona ko nta kintu nyine byigeze bibwira abantu abazungu batoye aho ngaho. Hanyuma ariko iyo wenda usomye Bibiliya ukanareba isi, ubona uko biri kose hari impinduka zigenda zibaho. Mu by'ukuri aho ngaho mu bazungu ubona hari ibintu byahindutse ku buryo nabo babona ko hari ibimenyetso bigaragaza ko wenda ku isi nyine bidasanzwe. Abakristo aho ngaho ubona mu by'ukuri hari icyo bibabwiye, nabo ubona barajwe inshinga no gutekereza kuri ibi bihe turimo. Mu by'ukuri aho ngaho ubibona gute, cyane cyane mu gice cy'abakristo even no mu bantu basanzwe? Ubundi kuva ku bwa covid nta hantu na hamwe, nta nubwo systeme mondiale cyangwa ibintu byose byabayemo desordre ku buryo nta kintu na kimwe kiri ku murongo cyari kiriho. Noneho ikindi, abazungu nabo ubwabo iyo muganiye barakubwira ati ntabwo nzi aho tujya. Donc nta muntu n'umwe kuri iyi si udafite ikiyetide y'ejo hazaza, bitewe kuko uretse no kuvuga ngo ni ukubisengera mu buryo bw'umwuka, hari n'ibyo siyansi ubwayo itugaragariza. Icya mbere harimo imihindukire y'ikirere. Yego, iyo tugiye kureba tukabona ibyo bita changement climatique, biteye abantu bose impungenge, yaba abazungu yaba abirabura. Nta kereka umuntu utabireba cyangwa utabizi niwe wavuga ko nta kibazo. Ahantu henshi ubushyuhe bwariyongereye, ahandi ubukonje buriyongera, nta kintu kigifunga isano, ikirere ntabwo kigifunga isano uko cyari gisanzwe. Ibyo ni ibintu bifite impact iri negative ku kiremwa muntu cyangwa ku kinyabuzima icyo ari cyo cyose. Ibyo ni ibigaragaza ko nta wamenya ahantu isi iri kugana, kuko ibyo ni ibintu bidashobora guhagarikwa n'ibyuma by'abazungu, ni ibintu bidashobora guhagarikwa na tekinoloji, ni ibintu abacurabwenge abahanga bakora za shimi batavuga ati reka iki kibazo tugishakire umuti. Umuntu wese yibaza aho turi kuva n'aho turi kugana. Icyo cyo nta dute, nta muzungu, nta mwirabura, nta muntu uwo ari we wese, nta mushinwa, nta muntu wo muri Aziya, twese tubibona gutyo ko iyi si iduteganyirije ikintu kandi kitari cyiza, bitewe n'icyo kintu bise changement climatique cyangwa imihindagurikire y'ikirere. Kuko hano cyane bareba ibyo siyansi babwira cyane kurenza kureba ibyo abahanuzi bavuga, ahubwo siyansi yo ibi bintu irabivuga hiki. Kandi n'ubundi umunyamwuka mwiza yakagombye no kujya muri siyansi kugira ngo ahuze iby'umwuka na siyansi. Ibyo nabyo ukamenya n'amakuru, ibise n'ibiki bigezweho, n'ibiki biri kuvuga ku isi, kugira ngo kuko nabyo niho turebera ibyo ubuhanuzi bwo muri Bibiliya. Ubuhanuzi bwo muri Bibiliya tuburebera muri siyansi aho igihe kigeze. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nacyo ni iyi myivumbagatanyo ndi mu kiganiro gatoya, reka ndaza kuguhamagara nindangiza. Sawa, turasubirana. Halo. Ndi kukumva kabisa. Bari bampamagariye. Urumva nibyo nakubwiraga. Reka buretse gato. Aha.
yego ya nibyo rero nakubwiraga. Nari nkubwiye ngo abanyamwuka beza bakagombye no kumenya siyanse ikivuga ku buhanuzi bahanura, kuko ni indorerwamo nziza yo kwerekana aho ibihe bigeze. yego rero icyo mbere nimvuze changement climatique cyangwa imihindagurikire y'ikirere. Icya kabiri intambara z'urudaca, aho usanga mu bihugu byose buri gihugu kiba kiryamiye amajanja kivuga ati ntawamenya. Ikindi ni ibitwaro kirimbuzi bikomeje kwiyongera mu bihugu. Ubu ngubu ibihugu bikomeye ku isi bisigaye bipimirwa mu ntwaro bafite. Urumva ibyo ni ibintu bishobora kurangiza aho uyu mugabane mu munota umwe, uyu mugabane ukaburibagiranye cyane. Niba abantu bashobora gukora intwaro zishobora kurimbura umugabane wose boherejeho igisasu kimwe gusa, ibyo ni umuntu uvuga ati se umunsi ibi bihugu byashatse gukozanyaho bikashaka guhigana ubutwari, hakagera abakoresha izi ntwaro, bizagira ingaruka ki ku kinyabuzima. Ibyo byose ni ibigaragaza ko turi mu minsi ya nyuma, kandi ibyo ntibitekerezwa n'umuzungu, ntibitekerezwa n'umwirabura gusa, ntibitekerezwa n'umuhinde, ntibitekerezwa n'umwarabu, ntibitekerezwa n'uwo muri Aziya. Abantu bose nuko babibona. Ibyo ni inquiétude, ubwoba bwariyongereye mu bantu. Ikindi ni indwara z'ibyorezo, kandi ibyo byose biri mu ijambo ry'Imana. Za covid twari tuzizi n'izindi zigenda ziza. Ibyo byose ni ibigaragaza ko byanze bikunze iyi si yacu iri kugenda. Ibyo siyansi igaragaza gusa, ubwo nkubwiye ibyo siyansi igaragaza gusa, tutiriwe tujya no mu bahanura no mu by'ijambo ry'Imana rivuga. Ibyo ni siyansi bigaragaza, kandi ugiye kureba mu bimenyetso Yesu yavuze bizaranga iminsi y'imperuka. Ibyo nyine n'ubundi siyansi igaragaza nabyo birimo. Ikindi rero Yesu yaravuze ngo muzarebere ku mutini. Umutini yavugaga ni igihugu cya Isiraheli. Yego. Isiraheli urabizi ko bigeze bayica ku ikarita y'isi. Mu bahanuzi bwa Ezekiyeli ubwo yerekwaga iby'amagufa yumye, urabizi ko Imana yaje kumusobanurira ngo ariya magufa yabonaga ngo ni abana ba Isiraheli batatanye, ngo ariko nzongera mbagarure mu gihugu cyabo, mbaho igihugu nubongere babe ishyanga rikomeye. Ubu rero ni ishyanga rikomeye, kandi Yesu yaravuze nimubona uwo mutini wongeye gutoha ngo muzamenye ko ibihe by'imperuka byegereje. Itorero rero turasabwa iki? Abakristo devoir yacu ni iyi. Si iyo gutinda kuri ibyo, si iyo gutinda ngo kuri Trump ngo yaje, si iyo gutinda ngo Hezbollah yateye, ngo buriya ngo biri guteguza ngo intambara ngo zimeze gutya, ngo si iyo gutinda kuri mwene ibyo, ahubwo ni iyo kumenya ngo turi mu minsi y'imperuka, dukwiye kwiboneza kugira ngo isaha yose Yesu yazira azasage tumwiteguye. Okay. Hanyuma tutararengaho hari akantu mpita nibaza. Ese mu by'ukuri wenda hari abantu bahanura ukabona bisa n'ibihura. Ntabwo twavuga ko abantu bose bahanura hano muri Afurika bitari byo, ariko ngaho mu bazungu cyane wenda ngaho mu Bufaransa uba nta na rimwe urigera ubona nk'umuntu Imana yatumye akagenda asemerera hose nyine arangura avuga ati Imana yantumye ibi bigiye kugenda gutya mwihane se. Wenda nta na rimwe ibyo ntibijya bibaho. Ijambo ry'Imana avuga ngo Uwiteka yavuze ntawe utahanura. Ahubwo abo bahanura bo muri Afurika uri kumbwira mugani kirita bahanurira ku marezo sosiyo. Kuko hano nubwo umuntu yabahanura si ngombwa ngo ajye kwiyafisha cyangwa ajye gukonfirima muri za rezo sosiyo ngo ni mu ndebe ndi umuhanuzi. Kuko ibintu byacitse byaranadogereye, aho Imana isigaye mu butumwa bwa Izayi nkabujyana kuri kamera ngo Imana yampaye ubutumwa bwa Izayi kandi nyine bireba Izayi. Donc ubundi ni gute Imana yampa ubutumwa bw'umuntu nkajya kubutangira kuri publique kandi iyo publique bitayireba. Ikindi ugiye kureba ubwo buhanuzi bucicikanaho usanga bwuzuye nabwo ubwabwo nta matiku. Kubera iki? Akenshi umuntu murayegerana ikibazo ngo ni umuhanuzi akaza kugusubirisha ko ari Imana yabivuze,
ngo ko imbere yawe hari ikibazo, hari urupfu, hari iki, no ukabona hari n'ubuhanuzi, hari n'abahanuzi babayeho wenda koko wenda bafite impano y'ubuhanuzi ariko banakeneye ubwenge bw'Imana, kuko nta buryo Imana yaguha ubutumwa bwa runaka ubuze kubutangira kuri public. Icya mbere ni wenda byise nk'akazi, ni ubu udafite icyo bita secret professionnel kuko bwarebaga Izayi, none ubu na Felix agiye kubumenya. Ikindi noneho usanga ari ubuhanuzi bw'iki bwuzuye amatiku, inzangano, Imana irakurimbuye, irakwishe, ati kandi igiye kubikora vuba, muzamenya ko umuhanuzi yari ari muri mwe. Ugasanga abantu ni Imana iteye ubwoba, ni Imana irimbura, ni Imana itagira imbabazi, ni Imana irambiwe ibyo. Donc ugasanga ibihanurwa ni ibi, si ibyo guhindurira abantu kuri Kristo. Kandi message yose mu kanwa kose k'umuntu w'umukozi w'Imana yakagombye kwatura ibintu bizana agakiza, kuko Imana ikeneye ko dukizwa, duhinduka mu mitima, duhinduka mu ngeso, duhinduka abana bayo, dukizwa. Ariko niba tugiranye akabazo ukaza kuri izo sosiyo kumpanurira ko Imana inyishe, hari n'ubuhanuzi ubundi nge ntemera. Ubuhanuzi buvuga ngo usenge urupfu ruri imbere yawe n'ubundi ntiruba inyuma. Ikindi n'ubwo itabivuga n'ubundi uzapfa. Si ngombwa ngo Imana irinde bikubwira ko uzapfa. Imbere yawe hari urupfu, nese ruba inyuma. Ubundi se ruba umuntu cyo kora wenda cyane kuje kumpanura ati kubera ukuntu wabanye n'Imana ntugipfuye wowe. Ariko kumbwira ko nzapfa n'ubundi mba nzapfa. Cyangwa ugasanga ngo usenge, oya ibaza umuntu aguhanuriye ngo usenge Satani agufiteho imigambi mibi. Nyumvira kweri ni ese ibyo se ari cyo bitwa vurema ni ryari Satani azigera kugiraho imyiza. Nyine hari ibintu aha rero ibyo ntabyo nkunda kubona, ahubwo ibyo nkunda kumva ni ibyo abantu babina muri community zinaha wenda baturutse muri Afurika. Usanga hari abantu bagize nk'abapfumu nabwo ariko baraho muri Afurika. Usanga umuntu akubwiye ati nyohereza amayero angahe nkugire ku musozi njye kugusengera, njye kugira ugasanga abadespora amafaranga yabashizeho birirwa babashuka babaryo twabo bari kubasengera, ubundi wagiye wisengera. Ese ubundi akabazo k'amatsiko Feri, wenda tuvuge n'urugero nk'aho mu France urabona ino hari ibintu byo gusengera abantu. Ubona nyine iyo hadutse umuntu uri gusengera abantu avuga ati ibitangaza biri kuba, abantu bose bajyayo, n'utasengaga ajyayo. Noneho icyo nibaza ngaho wenda nko mu nsengero cyane cyane aho mu France utuye, ngaho mu nsengero ntabwo bajya bagira biriya bintu byo wenda gusengera abantu bati cakira inzu, cakira imodoka. No impamvu aho bakibahanurira amamodoka nuko imodoka muri Afurika ni rigise, naho hano ntabwo imodoka ari rigise, aho ni moyen de transport. Hano kugira imodoka ntabwo ari ikimenyetso cy'ubukire, ahubwo nuko ari bwo buryo washatse bwo kugira ngo ujye wideparasa, ariko utanayifite urideparasa kandi n'uyifite mwideparasa kimwe. Ibyo niyo mpamvu aho rero nyine haba harimo n'ikibazo wenda nayiba navuga ni ikibazo cy'imyumvire rimwe na rimwe. Hanyuma wenda tuvuge ikindi njya mbona hano iwacu muri Afurika byeze, usanga tuvuge n'urugero ni umupasiteri, ni umunyabitangaza, hanyuma akaba ari wa muntu nyine ukora ibitangaza kabisa. Noneho ugasanga abantu wenda nk'uko nyine bahuruye bagiyeyo ibintu byashyushye, ukajya kumva ati tanga ituro ibintu byawe bibohoke. Ugahita wibaza se byari bizirikiye mu mba.
iyo mana ishyushywa nuko umuntu atanze amafaranga ngo ujye yamubohorera ibintu, ntabwo ari imana yo mu ijuru, ntabwo ari se wa Yesu. Umugani wa Joel n'ukunda kuba ngo wose se wa Yesu bivuze ni indi mana. None se ubundi aba yabanje kukubwira iyo mana ibohora ibintu ari iyihe, cyangwa bapfuye kuvuga imana gusa? Kuko imana ni nyinshi ariko y'ukuri ni imwe. Kuko ikindi nta muntu n'umwe ku isi ubaho ukora ibitangaza. hari abanyabitangaza bafite izo mpano. Wenda nabyemera uvuze uti imana ibikora ibitangaza imunyuzemo, imukoresha ibitangaza, ariko nta muntu ukora ibitangaza. Rero abantu barabicuritse. Niba umuntu akubwiye ngo ugiye kubona umugisha runaka, atariko kugira ngo uwubohoze urabanza wishyure, ituca agasitari ko n'ibyo akubwiye akubeshye, kuko nta mana ikora ityo cyane rwose. Nta mana yishyuza kugira ngo ikunde gukorera ibitangaza. None se Feri, aho ngaho nyine nicyo nabazaga, muri ibyo bihugu mubamo by'abazungu ho nta badayimoni baba barazinze abantu nyine, cyangwa ibintu byabo byaraheze ahantu bisaba ko babanza bagatanga ituro hanyuma bikabohoka? Umusore yagiye gusaba imana ubwenge nako ubutunzi, none haragenda ari kugenda aza kugera mu ishyamba ririmo umukobwa wari ufite ubutunzi n'inka nyinshi. Noneho ahageze umukobwa aramubwira ati nanjye nugera ku mana uzayimbariza impamvu yampaye ubutunzi bungana gutya, ikaba yaranyimye umugabo twabibanamo. Aragenda agera no ku ntare, iramubwira ati nanjye uzayimbariza impamvu yanshyize mu ishyamba, ikaba yaranyimye inyama zo kurya. None hagera no ku giti cyari cyarumiye ku nzira, nacyo kiramubwira ati nugera ku mana uzayimbariza impamvu yansize ku iyi nzira, ikaba itagituma ntoha ngo mbyibuhe mere neza nk'ibindi biti. None hageze ku mana ayibwira icyifuzo cye cy'uko ashaka ubutunzi, ariko anayibwira bya bibazo byazanye by'abamutumye. Imana aramubwira ati wa musore we, ati uri umunyamahirwe, ati wowe nicyo gisubizo nguha cy'ibibazo byawe, ati genda uri umunyamahirwe. Ati nugera kuri wa mukobwa rero uzamubwire ngo umusore w'umukene uzabona mu iri shyamba niwe nguhaye nk'umugabo wawe, muzabana mwa buriya butunzi. Ati nugera no kuri cya giti uzakibwire ngo, none hageze ku mukobwa ayibibwiye umukobwa ati none se ko wanyuze aho umbwira ko ugiye gusaba ubutunzi nge nkaba mufite, waje tukibanira. Ati tokashi abazimubashye mu izina rya Yesu, ati njyewe imana yambwiye ko ndi umunyamahirwe. Noneho ageze kuri cya giti, imana iramubwira ngo kiriya giti iramubwira ngo mwa kiriya giti mu mizi yacyo harimo zahabu na diyama, ngo niyo mpamvu ngo zihora zinyunyuza amazi y'igiti, niyo mpamvu kitajya gitoha ngo kimere nk'ibindi. Noneho nikibona umuntu ugicukura agakuramo ya zahabu na diyama, nacyo kizatoha. Igitati none se wanyicukuriye ugakuramo ibyo bimbuza gutoha? Ati hoya, ati njyewe imana yambwiye ko ndi umunyamahirwe, nta mpamvu yo gufata amasuka ngo ngiye kwirirwa ncukura ibiti mu izina rya Yesu. Njye imana yambwiye ko ndi umuntu w'umunyamahirwe. Noneho ageze kuri ya nyamaswa, ati nubona umusore w'injiji mu iri shyamba uzamufata umurye. Urumva buri wese abonye igisubizo cye. Yesu ati n'ubundi ubushize wanyuzeho ugira amahirwe ndakureka, none ungarutseho, atubone wowe imana inzaniye ihite murya iramurangiza. Ibyo bishatse kuvuga iki? Ahantu ho gukoresha ubwenge n'amaboko ntabwo hasimbuzwa n'amasengesho. Cyakoreshwa amasengesho? Oya. Hari ibintu bikoreshwa ubwenge. Kugura imodoka bisaba guhaguruka ukajya mu kazi, ugakorera amafaranga, ukazagura imodoka. Icyo nemera cyo ni uko imana ishobora guha umugisha ibyo ukora,
ariko sinemera ko hari amasengesho menshi wasenga ngo uzajye kubona ubone ya modoka bakubwiye ngo cakira ihurudutse mu ijuru ikwikubise imbere ati umva mwana wanjye dore ya modoka nakubwiye. Kugira ngo ugere ku bintu, ugere ku butunzi, ugere ku nzu, ugere ku modoka, ugere ku bintu bifatika, ni amahame ukurikiza yo kubigeraho. Aha rero nk'ibihugu warumbajije ngo ese na mwene ibi birahaba ngo by'abantu bakubwira nta muntu hano wakubwira ngo Imana iguhaye imodoka. No. Ahubwo yakurangira ahantu hari akazi. Tinyamara udepoje hariya hari akazi. Ka kazi kakazagufasha kugera kuki kuri ya modoka. Wenda abahanuzi bahanuye cyo kora ati abashomeri baraha Imana igiye kubacira inzira ibaha akazi. Ubwo buhanuzi bwo kabone nubwo habamo kuvangirwa, umuntu yapfa kubyemera nubwo haba harimo kuvangirwa, ariko ubuhanuzi buha abantu amazu kandi bazi neza ko badakora. Ubuhanuzi buha abantu amamodoka bazi neza ko badafite akazi. Ubwo bwo umuntu wese yabushyiraho dute kandi ukamuhanurira umubwira ngo ahubwo na twatundi ufite bagombaga kurarira tuzanira Imana, ubundi iguha inzu, iguha imodoka, iguha iki. Iyo ni sorute imwe mu masorute abaho y'ubweskoro. Abo ntabwo ari abakozi batumwe n'Imana, ahubwo ni abeskoro baje kwihisha mu nzu y'Imana. Kandi ubwo nta nagishubije nta n'ikindi neza. Hanyuma turi kugana kuko wenda nkunganire gatoya, hari ibintu ubona ukabona wenda tuvuge n'urugero itorero riteguye amasengesho buri munsi ukwezi kugashira. None se abo bakristo nyine bazabuzwa n'iki ko babakene? Aho kugira ngo ujye gusengera akazi iminsi 3 uri mu masengesho usaba akazi, wasenga umwe ahubwo ukirirwa ugenda udepoza ahantu hose ugashakisha, ahubwo ugasenga Imana ngo ikuyobore. Ariko guhera ku wa mbere ujya mu rusengero ngo uri gushaka akazi, ese uri kugashaka ko ubwo uri kugashaka? Ntabwo uri kugashaka. Kandi nakubwiye ko ahantu ho gukoresha amasengesho hadakoreshwa amasengesho, nako ahantu ho gukoresha ubwenge hadakoreshwa amasengesho. Icyo gihe uba uri gutegeka. Ngira ngo abantu babyumvise. Hanyuma ikibazo cya nyuma turi gusoza, turi kugana ku musozo, hari ibintu hano nyine biba bitrendinga, usanga bivugwaho navuga ngo bitavugwaho rumwe. Usanga bavuga ko Bibiliya igiye guhinduka. Icyo twari twakivuze Isayi. Ntabwo twagisoje babiciyemo. Oya twagishoje. Si. Uri si? Cyane rwose. Twagishoje ndetse neza cyane. Noneho tugane ku musozo. Hanyuma Feri turi kugana ku musozo rero, ngira ngo wenda Imana nidufasha ko tubonye uburyo nk'uko watangiye bitubwira, ko tubonye uburyo tugomba kujya dukoresha aka kanya nibura wenda tukareba ko hari bangahe twahindura ibitekerezo kandi tukabagarurira Kristo. Uko tubonye uburyo tuzajya tuza kuri Komera TV. Kandi ni karibu kabisa na Evangelize Le Monde. Amen. Hanyuma rero ikibazo cya nyuma nakubaza, urabona aho ngaho muri ibyo bihugu nyine by'Uburayi twumva ko ushobora gusanga urusengero rurimo abantu 10, 7, 3, noneho bikanavugwa ko insengero nyinshi zagiye zifungwa, ngo wenda hari izo sinzi niba ari izo bacururizamo inzoga, izindi ngo zabaye amasupermarket. Mu by'ukuri iyo wenda nk'uko babitubwiye kare, y'abazungu bareba iyi mihindagurikire y'ibihe y'ikirere nk'uko babitubwiye, ntacyo ubona bisa n'ibibabwiye ku buryo bavuga bati reka twongere tugarukire Imana. Ese nkamwe mwavuye inahamuzi Imana, umusanzu wanyu muba muteganya gutanga aho ngaho ni uwuhe? Wenda mubigeze hehe watubwira?
icyo navuga cyo ni uko nyine hari insengero nyinshi ubundi nyine ibihugu by'i Burayi abazungu benshi bataye Imana donc bari barubatse kandi ibintu bikomeye urebye za katedrale urebye insengero zikomeye ku rwego rwo hejuru bari barubatse ni ikigaragaza ko ibihugu byigeze bigira ububyutse ndetse bwinshi cyane ariko ugerageza kugera uko bagenda tekinoloji yavansa bagenda bata Imana ibintu byinshi bagenda babona ko batabikesha Imana ahubwo babikesha siyanse ubwenge nyine bwariyongereye mugani n'ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwenge bwa benshi buzagwira mu minsi y'imperuka noneho habaho igihe nyine cy'ubuhenebere abantu bata Imana za katedrali nyinshi zihinduka za mize insengero nyinshi ziragurishwa uko ibyo byo niko kuri warumva Gerard umusanzu wacu ni uwuhe twebwe turagerageza ariko usanga akenshi Imana wenda izakoresha abantu bo mu zindi generasiyo cyane cyane pari raporo yacu wenda bazadukomokaho kugira ngo bagarure ububyutse Burayi kuko akenshi usanga no mu bantu bo mu makominote y'iwacu bagera i Burayi ugasanga ntabwo bahuriye kuri misi imwe ntibumvikanye batangiye gucamwo ibice batangiye nabwo kudashaka kujya mu mico y'abantu bashaka kubwiriza ubutumwa bwiza gukoresha ururimi rwabo n'ibindi ugasanga rero ibyo ni inzitizi ya misiyo ariko ntibikuyeho umugambi w'Imana ifite kwizakoresha abanyafurika bakongera bagacana umuriro w'ububyutse muri ibi bihugu yego bari muri pozisiyo nziza yo kugira ngo Imana izabakoresha iby'ubutwari ariko abenshi nabahagera ugasanga icyo bahinduye na aderese gusa ariko ibintu byose bakora imyumvire byose mentalite imico icyo bakoze ni nko kwimuka gusa ni nko kuva i Remera ukajya Nyabugogo donc ugasanga n'ubundi baracyatekereza nyine bya kinyafurika sampurusa biragoye rero ko Imana yagukoresha umeze utyo uko kugira Imana igukoresha ubwiriza ubutumwa umunyamahanga ni ukubanza kwiga umuco ukiga ururimi rwe ukiga uburyo umubwira ubutumwa bwiza ukiga na strategy wakoresha rero ubona ko Imana idufiteho umugambi n'ibyo koko ariko cyane cyane tuzaba wenda ikiraro ariko abizakoresha cyane ni abana bagenda bavukira abahakurira kuko nibo babasha kujya mu mico y'abanyamahanga twaje dusanga turagushimiye cyane Imana iguha umugisha hanyuma wenda Imana nidushoboza tukongera tukabona kandi kanya tuzongera tugire icyo dutanze cyangwa icyo dukoze umurimo w'Imana kandi Imana ikomeze ibakomereza amaboko ariko hari ikibazo kimwe tutakubajije ubwo ni icyo gutaha cyaba cyanonaha kuko ni kigufi cyuko ushobora kuba ngo biri kuvugwa ko ushobora kuba ngo niba bitaranabaye kuvugwa ko ushobora kuba waramaze kwimikwa kuba pasiteri cyangwa se bishobora kuba byarabaye cyangwa bitaraba kuko bamwe bavuga ko kameme umusaza Canisius atagomba kubura uwasigira umwitero ese tujye duserebure ibyo bintu Imana ayo mavuta bayagusutseho cyangwa biracyari vuba ahangaha muraduha invitation bihagaze biti ahubwo urakoze kumenyesha ayo makuru urakoze kumenyesha ayo makuru sinarinzi ko bivugwa rero buriya sinzi icyo wita gusigarana umwitero kuko inshingano zanjye ni izo kuvuga ubutumwa kurenza kuba pasiteri kuko na n'ubu ubu se sindi mu murimo w'Imana ikindi ntabwo icyagaragaza ko nasigaranye umwitero ntabwo ari ukuba pasiteri nta naho bihuriye ibyo donc ni ibintu bidafitanye isano kubera ko ngira ngo icyashimisha umuntu uwo ari we wese ahubwo ni ukubona mpagaze neza mu murimo w'Imana kurenza kwitwa pasiteri kuko no mu mwanya turangije gukiritika abapasiteri babivanze kandi barutwa nanjye utarabivanga kandi utitwa pasiteri
ubwo rero ahubwo mbona ikintu nashimira Imana ni kimwe, ari nacyo gikomeye kurenza kuba ibyo abantu babona ko naba byo. Ikintu gifite umumaro ni uko abantu babona ko nabiba nabi ibyo bashaka ko mbabyo, kuko izo ndangagaciro cyangwa ubwo buhamya naba narubatse mu bantu bituma bifuza ko naba pasiteri, nicyo gifite umumaro kurenza kuba pasiteri cyane rwose. Twebwe turi muri posiyo yo gukorera Imana, uko yashaka kuzadukoresha kose tuzayikorera, twaritanze ngo tuyikorere. Ariko nyine urumva ni ibivugwa, ntabwo ndi we, nta n'ibyo ndi guteganya, kereka niba Imana iri kubiteganyaho mu migambi yayo, ariko ubwo ntirabimenyesha. Nibimenyesha namwe nzabibamenyesha. Twari twumvaga ko aya makuru ashobora kuba ari ay'ukuri kabisa, ko ibintu bigeze kure, ariko ntacyo ubwo buriya nibiramuka bibaye muzatumenyesha. Yego, turashimiye rero, mugire umugoroba mwiza. urakoze cyane. Yesu aguhe umugisha kwemera kuntumira rwose muri uyu mugoroba.